Kabiri niho warafite ikibazo kandi Samuel yari ahari wa mwana witwa Samuel w'Ibugesera. Durumasi yari afite amakarita atatu. Rayon Sports muri meta ahatangiye kuba approche zo kuvuga ngo si nta kuntu twa negosiye HADJI ibi bintu birimo biba muri meta byari bibiri kimwe hari habageze igihe cyo kwiheba ku buryo rero yumva nta butazwa none si ikipe yamaze kugutsinda usabwa ibitego bibiri kugira ngo ubone amanota atatu no kunganya ntacyo bivuze kinini kandi no kunganya ntacyo biri bukumarire no muri stade wowe wakwizera ngo uyu match muri stade wabonaga ari kubutuntu tw'utunama kandi wowe ku ruhande rwa rutuntu ari tuntu ni igitego kikajyamo ukabona ari kubutuntu tw'utunama ukabona shafer ahagurutse ukabona umuntu twe desa ntabyumva ukabona muzehe nawe ntanyeganye kugira ngo ahubwo ari gushaka bitanu ku buryo ari kumwibeshaho ukagira ngo arababaye ko ari kwitsinda kandi ahubwo ubona bayitekeye gatatu arahaguruka arabanza ajya kwihagarika aravuga ati reka ngaruke noneho uwitwa shafer aba ati reka ntangire noneho mpaguruke stade nyitwike shafer yageze hari afana yabuze ukagira nawe nuko baragerageza gatera musa mbere ya match yari yavuze ati perezida haragira contact yari yose ibaho muri mita urumva haragira umukinnyi ugira icyo abwirwa muri mita abakinnyi ndi kumwe nabo nta na telefone bafite nta wundi muntu wemerewe kuza mu bakinnyi muri mita bya bindi abahungu baza abahungu ba HADJI bakaba baza muri mita amakuru avuga ko yirinda agashana bakaba bagira iki yari afite amakuru ko hari abadashaka ko Rayon Sports itsindwa abo ati nta muntu wemerewe kuvugisha umukinnyi wanjye abo ati haragira umuntu winjira muri vestiaire yanjye kugira icyo abwira umukinnyi mita ya kabiri sinyitoza ndahita ntaha akuzi ko ntekereje ako kanya kuko kare urumva ubundi mu mwanya wa perezida ni HADJI ari kujya kwicaramo nta cyubahiro ahubwo boherejeho shana ahubwo ati genda wicare hariya ngo ntabwo yari tade ntabwo yari yari ryonyine yesije na roje yatera aravuga ati haragira umuntu uvugisha umukinnyi wanjye muri mita ntabwo ntoza mita ya kabiri ndahita ntaha nta muntu wigeze atinyuka kwegera vestiaire yabo nta n'uwo wigeze atinyuka ku cyane ko perezida HADJI we ibyarimo biba n'ibyo yashakaga ni ibintu yari yateguye yashaka gutsinda match abakinnyi baravuga ruvumba ati nyamuneka nimutabare nimugerageze tugerageze imita ya kabiri duhindure ibintu dutsinda bati sawa kumbe burirayo yasaze yasizoye nta gahunda ifite yo kurekura match igice cya kabiri cyaje ibyo bimaraza kubigaruka ko icya gatatu kiranywa cyo cyuri ntako atagize yarasunyikirije bira za penalty akazisubiza inyuma akazishyira muri kufura za rubyo ku mashusho tubona ntago yakoreye ariko turaje kureba amashusho ariko ntacyo cyore arutuntu twe yagiye agira gera akibona indi mu Bugesera nebaga ino match kuko rebye yateri yatsinza kirikare ari nade amasho ya gorira ariko ntaga ari birenze no tutwa dukoze two mu kibuga hagati abantu baje mu 5 nuko byarangiye bite byarangiye ikipe ya gorira itsinze ibitego bitatu kuri kimwe abafana bananiwe kuva muri stade abafana ntibabyumvaga nta muntu n'umwe wabyumvaga abantu bose bumvaga ari filime ariko HADJI ibyo yakoraga yari abizi yari yabyiteguye yari yavuze ati iyi kipe sinzayihakanira ariko nzayibabaza nk'uko yambabaje iyi komite ya Rayon nanjye nzayishyura ino foto yo kuri ya bari indi minota ibiri ndabona namubonye ya hallo yes hallo akaboko wabyutse apa magambo yashize ivuka ye ya magambo yashize ivuka wabaye nka yanyombya barashe amatama yombi yes wabonye abafana ba Rayon ko bakomeye gorira amashyi nabibonye
None se icyo utemeranyaho natwe rero ni iki? Ndagira ngo mbahe akanya mbikomereze gahunda yari n'ikiganiro cyanyu. Icya mbere ni wowe. Icya mbere ni wowe. Ari kugira ngo tutujijishe. Icya mbere ni ukuvuga ngo abafana ba siporo ngo bikwikoma staff ngo ntibacenceke barekeraho. Aho ngaho ndagira ngo ubwire ngo stop. Witujijisha rwose aho utaza gutuma nawe kuwushyira muri ba bandi. Kuko icyo ntemera ni kimwe ntabwo kuba Rayon Sports batari bahembwe Rayon Sports ishaka igikombe ifite umutoza ushaka igikombe ari ikipe yo gutsindwa na Gorilla ibyo bibe clear ntabwo ni ubushobozi buke bw'umutoza n'ubushobozi buke bwa staff ntaho bihuriye na komite kuko bari bemeye kuza gukina iyo bemeye kuza gukina muza gukina nk'ikipe buri ishaka gutsinda none se wari uzi umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo uvoma yanga bigenda bite ntavoma ibiroha ntaba yavomye se aba yanze kujya kuvoma Saidi reka nkubwire ikintu kimwe uwo mutoza urimo uvuga niwe utsinze match eshanu zikurikirana ikipe idahembwa nawe utsinzwe ihagore sibyo wowe ntukazane ibintu byanyu bya kera ngo urabona Rayon Sports ngo yaratsindaga idahembwa my friend Rayon Sports yabaga ifite abaperezida ijana abakinnyi bafite abo bita abaperezida ijana uwanyuzeho wese ari perezida kandi amuha ibyo ashaka wibyitiranya n'ibyo uyu munsi perezida ari umwe nta wundi bahamagara nta wundi bareba kandi nawe adafite ubwo bushobozi bwo kubahaza bose wowe ukwitiranya ibintu wivanga Rayon Sports ya kera n'iy'ubu ibintu biratandukanye ikipe ni motivation urebye ingufu kiyo bishyiramo ukareba ingufu aperi ikoresha urazijyana n'ute n'iza komite yawe urabihuza ute n'umusaruro ntimukayobye abantu hari umukinnyi hari ingingo atashyize mu kibuga ejo mbwira uti yicaje mbwira ijambo mbwira uti yicaje uyu mureke adusobanure ingingo ze murazivuga iyo by'abantu ntabwo ndi bubyemere reka navuge nta kibazo twe dufite umwanya we ahita ajya muri gahunda ariko ari n'ushobora kubona ukipe imaze amezi abiri idahembwa oya ntacyo waratanga ibyo turi kubivuga urambwira ngo ikibazo ni abakinnyi amasaha ye ni na menshi ashobora kuba kuko mutahembye abakinnyi kuki mutahembye abakinnyi wowe utahembye abakinnyi ngo ariko igihe kiragera abantu bagacika intege abantu bacika intege ariko Rayon Sports ntabwo yari motive byinshi urushyize kera ngo ruhinyuze intwari Rayon ntabwo yari motive bari bashoje zari yabishe kubera ko batahembwe noneho baza bashoje none se guhembwa bimaze iki ntacyo bimaze naranakira neza reka mbaze kandi niba afashe umwanzuro wo guhagarika bonnet ushobora kukibonera igisobanuro none se sayi uwafashe umwanzuro uramuzi wo guhagarika bonnet yego niwe ni koca reka nebe ko ari koca ibyo bonnet yakoze urabizi ariko nta kintu kibi yakoze kidasanzwe nibyo yavugaga byagaragaye none ibyo yavugaga by'abadefanseri concentration n'ibyo byose byarabigaragaye nimugoroba nta n'amahano yakoze yatanze aya ni amahano yakoze umudefanseri cyangwa umuzamu gukabukira undi mukinnyi bashwana bajya bashwana n'amakipe menshi barashwana simbi yesi narabivuze hano natunguwe no kumva Rayon Sports yafashe icyemezo cyo guhagarika umuzamu ariko uyu marambwira ati Adolphe yaragarutse ameze neza yakoze imyitozo akoze umwitozo umwe ubwo ameze neza nagize impungenge hano ariko kubera ko twari mu kintu cyo kuvuga ngo abantu bizeye ko match yatanzwe bazayitsinda ntitwabitindaho ibyo umuntu wese yarabibona Said iri kuyimwe aniganywe aniganywe ijambo cyane twamukubye arahari uva n'ibyo kubwira icyo ni icya mbere icyo ni icya kabiri nk'umukoca nk'umutekinisiye nk'umuntu uba mu mupira ararizi neza ko afite abakinnyi be bamaze igihe kandi bakuze bamaze igihe bakina amamatse menshi bashobora kugira aho bakananirwa nk'uko ubivuga nta bakoreye rotasiyo abagaru uko yabazanye imatse enye eshanu ni amakosa ye ntabwo ari amakosa ya komite
niwe wagombaga kubireba aho bora abakinyi akabanza aho abakinyi batoye akaza kwa bayirakuha haji bande ufasha nyuma ibyo ntabwo bisoba ntabwo ari ntabwo ari perezida waza kubikora Abavuga ngo mbirizi ngo ari hasi ngo ari hasi ngo ari hasi ntashaka kumuzana mbirizi se yagiye mu kibuga bana ari hejuru Saidi je ndemera mwana ejo naze mbona kamera ako mbona kamera urani ukisini ukagaza ejo nemera cyo ejo nemera cyo hari ingingo hari ingingo hari byo ari byo ari byo yakemuye imwe na bimwe ariko icyo ntemera icyo ntemera ico nemera nari ingingo byamubabaza nari ingingo ntekeza ko byamutungura kumva ku ikipe yatsindwa ukuva ku mutoza nta hantu bihuriye je nemera ko ashaka kugira impact iri positive imikino bamaze iminsi batsinda abo bakinyi sibo bahe arabyitirirwa n'umutoza niyo atsinzwe n'umutoza agomba kubyitirirwa cyane wifuze neza ikipe yarabarushije none se niba badefenseri baratara defanze umuzamu ntakine neza abimbere kwa defanze ate rwatubye kandi kuva rwatubyaye yavunika yaza muri riyo yagaruka ibamuguze ataraba umukinyi rwatubye twabonye ushobora kubivuga uri umuntu wa muri sport igitego kimwe bibiri birakwafekta ku buryo nabimbere batabakibashije ndabyumva ikipe itakaza morale n'icyo iyo ni byo tihora muri ya kipe hakuri cyane cyane hari ingingo yagaragaje urwego rw'intabwo rwo gutoza ikipe ishaka igikombe ku mwanzuro wanjye rero ngaruka no kuri komite ya rosport nayo ntishoboye muce mu ijambo abanze biratuma statement itarangira icyo mbivugira ni uko Saidi uyu twabivuganiyeho hano inshuro nyinshi atwumvisha ko nta kibazo nkamubwira ko niba nahari ingingo bamubonaho ikibazo haracyari kare ko yahindurwa murabyibuka ibyabaye byose havaho akaza n'undi komite yamuryamyeho uyu munsi rero ntago ari excuse kuba yo kuvuga ngo ibintu bijye kumutoza kuki batagereje ariko nanone si intwari kuko ikipe yatsinda igitekerezo cyo ntabwo mvuga ko imanje kwitsinda uyu munsi ari byo bivuga kuri sport ivuye ku gikombe cyangwa se birangiye kuko n'ubusanzwe ntiyari yitiriwe nta nubwo tuvuga ngo kiyovu none yatakaje ngo twari twatsinzwe n'ubundi twagiye ku myaka ituri imbere si byo nubwo rero twavuga ngo hari ibigere kuzatakaza ariko biriya ni ibintu ushaka igikombe uri umutoza uyoboye ikipe ari umutoza ari komite bose bara n'abantu barimo kutubeshya ariko sayi buretse utararenga uko nkubaza akantu kamwe wabaye mu mupira warabuyoboye uyu munsi kiyovu uyu munsi ya pe zirimo zirahatana igikombe na Rayon Sport tubwize ukuri nk'umuntu uzi umupira wo mu Rwanda role ya coaching staff mu gutwara igikombe cya shampiyona mu Rwanda uyiha nka kangahe ku ijana ni kenshi uyiha nka kangahe buretse twumve ko bivugaho yewe mbona ko niyo
niyoma umwanya munini cyane niyoma 70% kugira ngo ushobora gufata gutwara igikombe udafite umutoza mwiza. Rano si gikombe ni cyamunara aya naga namafaranga burugo ikindi cyane akandi kandi mu kugira ngo mite igendera bihorere kare reka nkubwire reka nkubwire Yusufu ndamufelicita vraiment no mu perezida mwiza kutemera Rayonsports kwiha amanota na leta yandi ndamufelicita kuba Yusufu yagiye kumusaba amanota akayamwima ibyo bintu bikwiye gucika ahubwo ikintu ngayeho Rayonsports ni kimwe ubuyobozi bwa Rayonsports ni kimwe bwahemukiyeho Yusufu icyo gihe kira bibira by'imyenda wavuze bibira byo ni anti sportif bwari ubugome bwari n'ubuswa bwo kutamenya n'umuntu no kudahurora ureke na Yusufu wo muri Rayonsports n'indi kipe yose gushaka kuyitsinda wanze kwihindura mayo uhimana kugira ngo ubone amanota utakoreye ni fo ntabwo kujya nta muperezida wajya guhaguruka ngo asabe undi amanota nanjye nyobora Rayonsports ntabwo Yusufu yaza kumbwira ngo nsindishe mubwira kugira ngo yishakire ko ntabwo ntabwo wambwira ngo njye kubwira abakinnyi ngo ntibutsindwe ariko nawe sinabwo leta yagiye kubwira ngo yajya kubwira Yusufu ngo njye kubwira abakinnyi bawe batsindwe abigibira ni umuco mubi yabashije ejo wajya kubabwira ngo icyo bashaka ni insinzi aho hagati aho abaperezida bombi ndabashima rwose kuba batari bashoboye kwitsindira gorira ntibari bashoboye nyine ni ibyo perezida babonye urabashima ko basabwe bakwimwa bose bose aho ngaho bose bakura ingofero kuko n'umwanda n'ubuviwe ibyo bintu ntubisaba perezida unabishaka kunyura mu zindi nzira ntabwo ubinyuza mu perezida aho ndi kumwe rero nawe ariko hari aho nagize ntacyo kubashima kirimo kuko barabishatse birango